harabura amezi atatu kugira ngo mu Rwanda hatangire ibikorwa byo kwiyamamaza cyangwa se ibikorwa bijyanye n'amatora yaba depite ndetse n'aya perezida wa Repubulika dore ko ari we umwaka wa mbere agiye kubahujwe ubundi ayaba depite yabagukwayo ndetse n'aya perezida wa Repubulika akabukwayo amashyaka ndetse n'abanyapolitike batandukanye mu Rwanda batangiye gukora ibikorwa bitandukanye by'imyiteguro iganisha kuri ayo matora kugira ngo bamwe baziyamamaze abandi bashyigikira abakandida babo cyangwa se bagira uruhare mu matora mu buryo butandukanye niyo ngingo natwe tugiye kugarukaho muri gihe uyu munsi aho tugiye kugaruka ku myitegurire cyangwa se ku myitegurire y'amatora mu banyapolitike batandukanye n'amashyaka atandukanye hirya no hino mu gihugu ariko uyu munsi by'umwihariko tukaba turi kumwe n'umunyapolitike utavuga rumwe na leta Dr. Frank Habineza ikaze murakoze cyane tugiye kuganira ku bijyanye n'imyitegurire y'amatora by'umwihariko urumwe mu bamaze igihe muri politike y'u Rwanda mu gice cy'abatavuga rumwe na leta uhagarariye ishyaka Democratic Green Party of Rwanda benshi bazi nka Green Party nubwo ngira ngo ntimujya muryemera kenshi ngo ni igice twakoze abbreviation shasha twese DGPR Green Party ne still biracyari twasanze abantu bazi Green Party cyangwa ntabwo turi buyitakaze nyine se ku bundi umuntu mu bucuruzi bavuga ko igicuruzwa ni izina ni rikujije niko nako ni nako n'abanyarwanda bavuga izina ni rikujije kuki muryanga turyanga nyine twashaka kuna DGPR nayo igaragara n'iri ya demokrasi igaragara hanyuma rero reka dutangiye tubabaza harabure mezi atatu kugira ngo tutangire ibikorwa byo kwiyamamaza mu kwa gatandatu ibikorwa byo kwiyamamaza byatangiye ku matora y'ubwoko bubira y'abadepite n'aya perezida wa Repubulika mwite imyiteguro imeze gute muri Green Party murakoze cyane navuga yuko imyiteguro tugeze kure twebwe twatangiye kwitegura iby'amatora muri 2022 kuko twari tuzi ko amatora y'abadepite za 2023 sosiyete twatangiye kwitegura dushaye inzego z'ishakari z'urubyiruko ari z'abagore tuzishyira ku rwego rw'uturere icyo gihe nibwo twari twatangiye kugenda dutora tuzuza dusimbuza abayobozi no mu nzego zisanzwe noneho umwaka muri 2023 n'umwaka ushize twari twarasoje gushyira ku nzego z'uturere twose turi 30 inzego z'abagore n'iz'urubyiruko ndetse no ku rwego rw'intara ndetse twakoze kongure y'urubyiruko ku rwego rw'igihugu mu kwezi kwa cyenda umwaka ushize tukana kongure yo ku rwego rw'igihugu y'abagore mu kwezi kwa 12 kwa 12 umwaka ushize so yari nk'indunduro y'imyiteguro twari tumaze imigihe dutegura aya matora so kuba twashyizeho izo nzego z'urubyiruko iz'abagore zizunganira izishyaka zisanzwe yari insinzi ikomeye cyane kuko twaba dufite abantu twavuga kuri tere bazakurikira aya matora cyangwa se bazavamo n'abakandida ubu navuga ko n'ikindi twakoze mu mwaka ushize twitegura amatora cyane cyane kuva mu kwezi kwa cyenda twatangiye kwiga gutegura manifesto twari twabitangiye mbere ariko bavuze ko bari kwitegura kandi hariyo mwatanze 2017 iyo ubwo mwashashe twitegura manifesto nshashe nanyize ngo kubera ko twateguraga ko tujye kujya amatora tumaze kumenya ko amatora yegeje imbere twatangiye kureba imigabo n'imigambi iyo tuzakoresha twiyamamaza so dushyiraho komite ibyiga ndetse iyo komite yageze kujya mu kwezi kwa 11 bahura buri kwa gatandatu bagahura umunsi wose bahuraga kuri hoteli runaka ni Kigali umunsi wose abantu bahura bagategura benshi kandi bari bafite komite y'abantu tuba dufite komite y'abantu 25 ibyo twabikoze kugeza ejo bundi mu kwezi kwa kabiri nibwo twavuga ko basoje inshingano zabo ariko navuga ko mu kwezi kwa 12 tuba dufite draft twamurikiye n'abagore muri kongure y'abagore batangamo n'ibitekerezo ubwo navuga ko ubu dufite draft ya manifesto irahari ariko tucyongeramo ibitekerezo ntabwo turayifunga turacyabyakira kugeza mu kwezi kwa gatanu ubwo tutekanya kuzakora kongure yo kwemeza manifesto so ubwo iyo ni imyiteguro umwe ujyanye n'ibyo tuzakoresha mu kwiyamamaza ariko noneho dufite n'indi myiteguro dukora yo gushaka abakandida so ibijyanye no gushaka abakandida murabizi ko mu minsi turimo abantu bose amashyaka cyangwa imitwe ya politiki barimo gushaka abakandida baziyamamaza ku matora y'abadepite n'amatora ya perezida wa repubulika twebwe nk'ishyaka twakoze kongure cyangwa inama nkuru y'ishyaka mu kwezi kwa gatanu k'umwaka ushize ishyaka ryemeza umukandida ku mwanya wa perezida wa repubulika ari njyewe Dr. Frank Habineza ese birasa ukwikubira ko wagiyeho 2017 ndakigaruka hicyo noneho turangije urumva kubera ko iyo madepite yari bimaze kugeza imbere turabyihorera so uyu mwaka mu kwezi kwa mbere 2026 z'ukwa mbere twakoze kongure mu mujyi wa Kigali nayo ishaka abakandida b'abadepite
ubu twavuga ko muri principe zacu ubundi shaka cyacu ifite ikintu bitagenda parite tuvuga ngo twesigiye ko tubona 50% y'abagore na 50% y'abagabo mu myanya yacu y'ubuyobozi nibyo tushaka tushifuza so kubera iyo mpamvu tibukubera iyo mpamvu tuvuga ko buri karere kagomba kubona abakandida babiri umugore umwe n'umugabo umwe ubwo nakubwira ko twishimiye ko mu mujyi wa Kigali dufite abakandida batandatu harimo abagore batatu n'abagabo batatu ku muri iki cyumweru umunsi tariki 10 nuvuga ku cyumweru tuzakora kongure yishaka mu ntara y'amajyepfo izahuza uturere twose tw'amajyepfo inyanza aho naho tuzatora abakandida bazaho tuzi mu turere duvara 8 tuvuye mu majyepfo so urumva mwite ko twirimo mu cyumweru gitano tuzatora majyaruguru ndese tutizera ko mu kwezi kwa kane kugira gutangira tusoje ibyo intara byose twe twahisemo kuko twakoze ibyo kuturera umwaka ushize uturimo kubahuriza tubuza abayobozi b'izo nzego zose z'abagore z'urubyiruko zishaka kwahuza ku rwego rw'intara none bakaza barimo buturere na mu ntara ndetse n'ababandi baturuka muri uturere bari muri komite z'igihugu z'abagore n'urubyiruko bakaba kugira amahirwe yo kwitoza so turizera yuko tuzagira mu kwezi kwa kane dufite liste y'abantu bose bavuye ku rwego rw'igihugu bise binjyana ku kindi kibazo gikunze kwibaza Green Party amashyaka mu Rwanda yuteye icyumvirizo mu baturage barakubwira batari ko amashyaka aswa kwa tubeshya nta bayoboke bagiye Green Party ifite abayoboke banganiye uyu mubwiye ko twashobye kujya mu turere cyose tukajya mu turere twose 30 tukabonayo urubyiruko tukabonayo abagore bakabaka n'inzego zabo buriya nuko tuba twabashatse kandi baba nta mubare mufite se w'abantu muvuga muti dore mu bitabo byacu dufite umubare w'abantu bangana gutya iyo tuheruka kubara byari bigeze ku 300 aho tuheruka kubara ariko ndizera ko barimo kurenga ubu ariko na 300,000 nabo ntabwo ari bakeye ubwo mu 300 mwizeye ko bizabaterura bikabageza ku buriya bose babaye active bakagukira icyarimwe abantu byatugeza kure cyane bazana abandi yego hanyuma nkuko rubigarutse mu kanya wafashe umwanzuro wo ndako ntagare wafashe umwanzuro ishyaka ryafashe umwanzuro wo kugutanga nk'umukandida bwa kabiri ku mwanya wa perezida wa Repubulika ariko kuri iyi nshuro harimo impinduka amatora y'abadepite n'aya perezida agiye kubera rimwe uzi yabamaza ku mwanya wa perezida ntabwo azaba ari kuri liste y'abadepite warumaze imyaka 6 mu nteko ishinga amategeko kandi wemerewe no kuba wakongera kwiyambamaza rimwe ngo byumvikane ko ushobora no kubona nkuko uvuga ko mwizeye mushobora kubona n'amahirwe yo gutora ibi bintu si nko kwiyahura cyangwa se kwivana amata ku munwa kujya kuhangana ku mwanya wa perezida aho amateka dufite uheruka utigeze bikugendekera neza hanyuma ukivana mu badepite aho byageze neza ibi ni nko kwikura amata ku munwa iki kimbizo twacifashe tugitekerejeho kandi nicyo nakubwira ni cyemezo gikomeye kimwe no gwitangiye nyine ukomeye kubera ko nkuko mubivuga nabandi benshi barabivuze no mu ishaka ati tuyamamaze bombe bavuga ati bya perezida tubireke tuyamamaze gusa mu by'abadepite ariko tubyigaho cyane nk'ishaka tavuga ati nk'ishaka rikuru rya opposition rikuru mu Rwanda ishaka tavuga rwo n'ubutegetsi tuba tugomba gucaka impinduka mu Rwanda cyane cyane impinduka zishobora kuzanira abanyarwanda ibintu byiza mu buzima bwabo no mu mibereho myiza yabo bati tuba ishaka ryacu rifasha umwanzuro ko ritajya mu matora y'abaperezida tuba duhombeje cyane abanyarwanda batufitiye icyizere tuvuga ati buriya mu matora buriya nari amatora y'ubushize twagiyemo nubwo muvuga yuko ngo nabonye amanota makeya cyangwa amajwi makeya ariko ibyo twashoboye kugeraho nk'ishaka imigabo n'imigambi yacu byinshi byagezweho navuga yuko mu byo twiyamamazaga muri 2017 kandi nawe urabizi namwe bamwe twari ko manifesto yanjye atari yatsinze ntabwo yatsinze ariko abatsinze baje kubona ko ibitekerezo byacu byari bifite akamaro kuko bimwe muri ibyo urabizi bituyamamazaga twavugaga ibintu byo kugabanya gukuraho umusoro w'ubutaka kugira ngo abantu babone ibyangombwa by'ubutaka bya burundu ibyo byose twabivuze kenshi cyane urabizi ubu nakubwira yuko natanze n'itegeko mu nteko yo kugabanya umusoro w'ubutaka
uve ku mafaranga 300 uje ku mafaranga 100 abamoza akido byagize yari ko nyuma yabo byaje gukunda ministeri y'imari bagira kubyemera bitekereza amafaranga asubira ku mafaranga 80 ya kera yari ariho mbere suruva ko byose ibitekerezo byacu byagiye bihabwa agaciro kubera ko byari bifuzo byacu n'ibyifuzo by'abanyarwanda noneho twabaga ku butaka ko batwaga cyangwa umbo cy'ubutaka cy'imyaka 20 bati mu byukuri imyaka 20 nkaho nta kintu ufite ufite inzu yawe imyaka 20 tuvuga ko tugomba kubona cyangwa cya Burundi Burundi nta wese ikunda ariko batuhaye imyaka 99 ishobora kwiyongera na Burundi nayo mu baturage hari ibyangombwa bya 99 uzareba ibyo mu gihe cy'ukuntu byari ahubwo ahubwo muvanishe aho 99 bibi bya Burundi nabyo biremewe na 99 biremewe na Burundi biremewe mu cyo nabari bafite so nuvuga ngo ibyo byose ni bitekerezo byacu byagiye bihawe kiri ibintu byo kugaburira abana ku ishuri abizi ko nabivuze bwa mbere mu 2017 yuko niba ntora nzagaburira abana nkabashakira ifunguro rishushe ryo kurya abantu baraseka cyane babyibuka cyane ariko ubura bizi ko byabaye itegeko njya ministeri y'uburezi ko abantu bagomba kujya ku ishuri ndetse noneho n'ababyeyi bafite mu ruhare surumva ibitekerezo byagiye bihabwa agaciro noneho navuze icyogajuru nuko ko navugaga icyogajuru ndi nyabihu yuko tuzakira icyogajuru kidufashe mu kintu umutekano w'igihugu urabika ko n'abantu batusabwa ngo bazakura amafaranga urabizi ko icyogajuru cyabonetse ndetse byabaye na byinshi birahari byinshi cyane nabari na kimwe gusa nuko abana barabizi icyogajuru so nakubwira yuko icyogajuru urabizi ko cyaje satellites zarazamu kirinda none icyo tuzi ni kitanga internet ku nkombo ye nabo ari cyo cyonyine kandi kiri cyo kuko wabaka kijyanye n'ibindi byinshi cyo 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 katuvuye ku icyogajuru gusa nakubwega byinshi cyane twavuze so byagize akamaro ku banyarwanda nubwo tutatsinze amatora mavura kubaga nubwo tutatsinze amatora ariko ibitekerezo byacu byabaye ingira kamaro so mvuga ati kujya mu matora ntabwo ari kuvuga gusa ngo twareba gutsinda gusa aho twareba ibitekerezo byanyu mufite bifite akamaro kahe ku banyarwanda kubera igihugu nubwo ngo navuga ko nishimiye yuko ubu niba 70% ibitekerezo byacu twashyize muri manifesto ibyanditse iyo muri manifesto yacu ushobora kuverifiye byagezeho so icyo iyo ni intsinzi ikomeye cyane nkavuga ati noneho waramubajije ati ubu ko nishobora kujya muri amatora ntibigende neza ndavuga ati icyo tureba cyambere niko ibitekerezo byacu byakumva byumvise abaturage bakabyumva tuzi ko batugirira icyizere ariko byagenda ukundi kuntu nubundi bikaba bifite akamaro byavuye nubundi byo yavuye mu baturage ibyo bumva twa manifesto yavuye mu baturage twa twarakushanyiza ibitekerezo mu baturage bikazagirwaho leta yabigiyeho kabishya mu bikorwa naho yaba ari intsinzi so intsinzi gusa ntawe ari ukubanga watsinze wagiye mu rugero intsinzi nuko ibitekerezo byawe byahabwa agaciro bikagira icyo byatanga impinduka cyo bita influence kugira influence muri politique cyo bita political influence cyangwa policy influence ukaba wahindura politique cyangwa wahindura ibitekerezo runaka urumva ko uwa nubundi burimo kuyobora ubugize uruhare mu kuyobora uri kuyobora ariko twe turabizi neza ko amavuta na y'umugabo namuraye ku munwa kuvuga ngo nabonye ibiryo biribwa n'undi ngo bunishimye byashyizwe mu bikorwa ariko bari kubishyira mu bikorwa simwe yaba birumvikana nyine niba icyo cyagajuru cyarabonetse niba abana barariye ntabwo amanota ari kujya kuri Frank ariko kuko ntabwo tubize utagenga abantu bose barabizi ko ariwe babigize mu ruhare ntabwo byiza byanditseho ngo dore Frank niwe watanze ndabizi ko leta byose itirifata ikahindura ibyayo ariko nubwo ibihindura ibyayo ibibizi yuko cyo gitekerezo bashobora kuba barakinogeje ariko cyaravuye muri Green Party bw'inyungu kuri wowe n'umuntu kurusha kuvuga ngo abanyarwanda hari abanyarwanda ko ari n'umuntu ku giti cye ntabwo twagiye muri politiki dushaka amafaranga twagiye muri politiki kugira ngo ibitekerezo byacu bihabwe agaciro so yumva iki kirekire cyane cyahabwa agaciro kera nkiri umunyamakuru njye urabizwa n'abaye umunyamakuru bamwe ntibarabizi ariko ndabizi ko wabaye umunyamakuru kera nkiri umunyamakuru nandika mu museso muri Newsline tukigiye Butare buriya baduhaga amafaranga 5000 kuri article imwe twanditse nasho kwa yari menshi ariko nawe yari nago yari menshi bijyanye n'ibintu umuntu yabaga akeneye kuko buruse twabonaga 2000 ariko yari menshi yako se article yasohoka gari imwe hari igihe wakoraga nk'eshanu nkenye mu kwezi cyangwa eshanu ukabona nk'ibi 20 ariko cyo nashatse kukubwira niki ntabwo nashimishaga yuko nabonye 5000 nashimishaga ko article natanze editor yemeye ikacamo ikinyamakuru
ikintu cyo cyamashagishe ukumva ko nishimye cyane ku article niba ari opinion cyangwa ari inkuru nakoze yakiyemo amafaranga yazaga ari inyongera ariko so ibyaka igitekerezo cyawe cyangwa se ibyo wanditse byakiyemo so naje navuga ati muri politique ntabwo tushimishwa cyane n'amafaranga tushimisha ko ibitekerezo byacu byahabwe agaciro so nibi hagwa agaciro nzishima kuko na Yesu yaravuze ngo mbaze mushaka ubwiza bw'Imana nibindi bizabigira so ifite cyizere ko nibindi zabibona hari by'umwihariko ishyaka Green Party Democratic Green Party of Rwanda rishingiye ku bijyanye no kurengera ibidukikije na demokarasi ariko ibidukikije nabyo akenshi nabyo n'ibara ryanyu ni icyatsi cyane kurusha uko dufite amabara atatu tubite umweru tubite icyatsi kibisi hamwe no muhondo ndavuga ku bidukikije cyane ubwo impamvu iyo myumvire mfite ubwo hashobora kuba n'abandi bayifite nkanjye ariko mu bijyanye n'ibidukikije wavuga ko hari impinduka mwazanye kuko n'ubundi biri by'umwihariko mu mahame y'ishyaka ryanyu icyambe n'ibidukikije demokarasi byose ibyo buriya nabyo birahari byinshi cyane hari ibyo twagiye tugaragaza ko byagombye gukorwa kandi bikenewe gukorwa hari ibintu bijyanye na bijyanye n'imindagurukire y'ikirere twebwe ariko mu by'ukuri tuvuga ibidukikije twebwe tubivuga mu cyo bita holistic view cyangwa mu buryo burambuye ntabwo tureba gusa gutera igiti cyangwa se tureba iyi politiki yakozwe eske irafasha umuntu kuko tufata ko umuntu ari we bidukikije bya mbere none iyo tuvuze ko dukeneye iterambere mu buhinzi cyangwa ko abahinzi tugomba kurya ibiryo guhinga tukihaza ako tukongera uko dukene no kuba dufite bita food security umutekano mu biribwa bose batwaje mu bidukije ruvuga ngo twebwe tuvuga yuko ikoresha nk'ifumbire va ruganda igomba kugabanywa tushirikire cyane ifumbire mborera noneho iyo bimwe tugira tubivuga cyane ko bigomba gushimo imbaraga bimwe leta kagende byemera iyo bigende byemerwa tuba turi muri kurengera ibidukije kuko tuba tuzi ko ifumbire va ruganda ntikoresha cyane yego biryo bizaboneka ariko bizatwangiza imibiri yacu byanyuze n'ubutaka ariko ntikoresha imborera ubutaka buzaba bwiza ariko natwe imibiri yacu izaba myiza turwanya n'indwara so urumva niyo tuvuze yuko nk'ubu habaye ibibazo nko mu majyaruguru y'ibirayi byangwa byibuka abahinzi bahinga badashobora gukora kugira ku isoko neza bamwe bashaka no kubivamo tukabijyamo cyane tukashyigikira yuko bigomba gutungana ubwo tuba turengeye baba abahinzi iyo warengeye n'ibirenga byabo ubu urimo kurengera ibidukikije iyo tuvuze twavuze ku bijyanye n'isasi n'ibagurika rya tuvuga yuko hari ikibazo cyuko 2017 abantu batabemerewe guhinga ibiryo cyangwa ibihingwa bitandukanye ahingwa agomba guhinga aha ikintu kimwe niba ari urutoki uhinga urutoki gusa ntushime ikigori ntushime ibishyimbo nuko urumva abantu bari bararakaye cyane twagiye mu majyaruguru kuvuga ati twe hano twahingaga amasaka tukakora n'ikigage cyacu cyangwa umusururu ntabwo tucyemerewe batubwiye ngo duhinge ibirayi gusa amasaka tuyihorere so turavuga ati ibyo bintu bigomba guhagarara bareke abaturage bashobore kuba bavanga aho bikwiye niba leta ishaka none ikintu kimwe kigira aho kigomba kujya cyo guhinga kimwe ariko ahantu umuntu mu mirima yiwe abe yakwemerera kugenda akoresha so ibyo bintu byagiye bihinduka nshaka kugaragariza cyo leta sasine bagukarishya nuvuga ngo iyo tuvuze ibidukikije ntabwo tuba tuvuze gutera ibiti gusa tuba tuvuga n'iyo politike ishobora kuzana imibereho myiza ku muturage ari mu buhinzi ari mu biribwa ari no mu mashuri buriya tuvuze ko umuntu agomba kubaho neza iyo tuvuze umwarimu tugiye mu mibereho myiza y'umwarimu urabizi ko tuharaniye yuko umushahara w'umwarimu uzamuka ngo yabizi urabizi ko wazamuze kandi mwaratubuze nawe twaramuvuganiye kandi tushobora kuza kumuvuganira n'abapolisi twarabavuganiye n'abasirikare twarabavuganiye buriya niyo bidukikije bya mbere iyo batafashwe neza nanjye ntabwo twabaho urabyumva so basically ndashaka kwereka ko ni politike zishobora kwinjira mu buzima rusange bw'igihugu zikareba uko abantu bashobora kubaho neza kurushaho ariko n'undi ukajya no mu bindi bya bindi no mu bufata nk'ibidukikije turatuvuga ibintu by'amazi ko amazi agomba kwiyongera tugomba kunywa amazi meza twavuze ibintu by'imihanda yubakwa yuko tugomba kubaka imihanda tugashyiraho ku ruhande aho abantu bashobora kuba banyongera igare cyangwa bagenda n'amaguru kandi babonye ko yatangiye kugenda ibishyira mu bikorwa kuko ntabwo wafata amagare moto n'iki byose n'abanyamaguru bose bagenda mu muhanda umwe so biracyari ikibazo bimwe biracyahari muri Kigali ubona amagare na moto n'ikibazo biri hamwe ariko twifuza ko bigenda bitandukanye iyo ni politiki twita sustainable transport iyo nayo iri muri environment mu bidukikije so ni politiki ndende cyane iyo wumvise green city kubaka amazu
ugakoresha ibirahuri bitangiza bifite ukuntu bifata izuba niba ryagaruka ngo ritutere ibibazo ibyo nabyo ni agronoma so ni byinshi cyane hanyuma umaze imyaka 15 utangiye politike mu buryo bw'ishyaka ushobora ko wenda nacyagiye uri umunyamakuru wari uyirimo ariko umunyamakuru aba ari umwaktiviste ntabwo ari umunyapolitike ariko umaze imyaka 15 utangiye politike ya opposition cyangwa se tavuga rumwe na leta twavuga ko uyu munsi ukurikije ko mwatangiye nuko naho muhagaze uyu munsi opposition mu Rwanda yateye imbere yasubiye inyuma uyisobanura ute navuga yuko yateye imbere kuko mu byukuri twatangiye dukubitwa hano hefa no Saint Paul na no kuri Saint Family muri 2009 twarakubiswe mu nama za nama twakoze inama ebyiri zose zirangira nabi cyane zari tacyebyiri z'ukwa 2019 ubusari bita yakana hano kuri Saint Family n'indi tariki 23 z'ukwa 10 kuri Saint Family Saint Paul birangira nabi cyane ndetse n'abantu bamwe barahunga abandi barafungwa bigira muri 2010 biba bibi cyane ndetse byabaye n'angomba ko nange mpunga igihugu hajya ha Iburayi bamwe muziko no mu kwa 7 kwa 2010 vice president wanje nyakwigendera Andre Kagarwe Sereka Imana imiruko dashira yaze kwicwa urwagashinyaguro mu ntara ya Butare cyangwa se mu hari Butare muri Huye so ibyo byose byari bibi cyane so navuga yuko narahunze nongenda nkandagaruka hari abandi bari bafunzwe bagenda bafungurwa so shakari yacu tukaturahanira ko ryandikwa yari twamaze imyaka 4 tutanditswe ryaje kwandika muri 2013 riza kwandikwa tugera kugenda mu matora nubwo tutasi ariko twayagiyemo tujya mu 2018 tujya no mu nteko ishema tajye kuyari ntambwe ikomeye cyane kujya mu nteko ishema tajye ko so wabonye mu byukuri ngiye mbona intambwe tugenda tuzamuka etape par etape kuva mu bibi cyane tujya mu bibi gakeya tujya mu byiza twizera ko tuzajya no mu byiza birushijeho so navuga ko birimo kuzamuka ntabwo turi gusubira inyuma hari raporo zisohoka zikagaragaza ku Rwanda runiga demokarasi bazajya batubaza ariko natwe kuko natwe tuba duhari ariko ntacyo mubivugaho hari ubwo mwicecekera mu kabi kagenda gutyo gusa bakagira ngo koko isura u Rwanda rufite ni isohoka muri raporo biterwa na n'impamvu batatu batubajije natwe twabasobanura ariko batugize mu ruhare kubitureba twagira icyo tubivugaho ako bavuze yuko itangazamakuru itameze neza na turabizi ko itangazamakuru itameze neza ko bakiri ibibazo mu itangazamakuru cyane cyane uburyo bw'amafaranga kuri rakeni kandi tudafite amafaranga nta buzima bufite so urumva nk'iyo ibyo natwe turabyemeranyaho niyo bavuga ko abantu bakifite bakitinya gutanga ibitekerezo byabo natwe turabizi ko abantu batarisanzura neza bacyatinya ariko harimo ibyo bita political environment environment politique igende bitera ariko ukavuga ko urebe muri rwego rw'amategeko rwa leta ntabwo leta yashyize itegeko ribuza abantu kuvuga kandi iyo washoboye gutinyuka ukavuga ntabwo wagufunga wakoze ibyo uvuga niba ubuze kuvuga uza gutukana cyangwa uza guteza umutekano mukeya cyangwa ukana genocide irumva icyo gihe wabuha ugonganya n'iki n'amategeko so ni ukuvuga ngo nanjye icyo mba nagira inama ni uko natwe dushaka gukora politiki tuzajya tuyikora ariko tureba n'imbibi z'amategeko tuyikoreramo so tubaje amategeko nta kibazo kandi twebwe turagerageza mu by'ukuri kubaza amategeko ariko ntibivuze yuko byose byera ngo ni de harimo n'abandi bantu batababyumva niyo wakuri biza batabyumva babumva yuko twagombye kubireka baba bahari ariko abo nibo bakeye kuva mwa kwinjira muri iriya nama nyungurana bitekerezo baravuze bati Green Party nubwo yabaye mu mutaka w'andi mashyaka ari muri FPR FPR inkotanyi namwe muri aho ngaho ntacyo mwavuga gitandukanye ariko wabonye kubibesha kuko bazi bazi ngo tugiye muri forum ngo tugiye kuzimira ngo forum izatumira kandi uyu kuri forum ni ikintu cyiza abantu bari bavuga ngo forum ngo ni forum ntabwo ari ikintu kibi rwose forum inama nyubwo na bitekerezo mitwe ya politique ni ikintu cyiza cyane mitwe ya politique ishobora guhurira mu gatanga ibitekerezo bitandukanye yewe twebwe muzajye muhuza ariko namwe mukurikire ari giye duhangana na FPR kavuga ibira tukavuga ibiriya tugatumwe kubyanga tukabyanga rimwe na rimwe ibintu bikadodera bikavuga muzabisubiramo ikindi gihe ariko bikageraho tukabyumvikanaho so urumva buriya ikintu cyangombwa nuko ibitekerezo bitangwa abantu ntibabyumvikanaho ariko bakageraho bakashobora kuba bakora iki babyumvikanaho icyo kiri bita consensus urabona consensus ni ikintu cyaje mu tegeko shinga tuvuga ngo abantu bagomba gukora politique mu bwumvikane mu guro yana no mu bwumvikane kandi natwe shaka ryacu rifite muri principe zacu turabishyigikiye cyane so ni ukuvuga ngo twebwe dushyigikiye ko twa politique y'amahoro iyo bita no violence ntabwo dushyigikiye politique y'intambara ariko ntibivuze yuko
watu nigana ijambo oya twaritanga ijambo ryacu tushobora no kwanga ibyawe nawe ushobora kwanga ibyacu ariko tugomba kurwana so muri forum turabitanga ibitekerezo byacu nabandi bakabitanga kandi turimo byatugiye nakamaro kuko banatufasha no kudufasha kudugurira abarwanda shaka bacu cyane rubyiruko n'abagore barabikora so ngavuga mu byukuri abantu bafashe ngo forum no umutaka FPL bari beshe cyane ntabwo ari umutaka ahubwo ni rwego rwashizeho itegeko nshinga ariko ikibazo navuga gihari cyangwa se abantu batashobora gusobanura gutandukanya nuko imitwe ya politike myinshi tufite mu Rwanda iri muri coalition na FPL so kuba kiri muri coalition na FPL ntabishobora kuvuguruza FPL kandi ariyo tuvugiye papa wabo mukuru urabyumva so icyo cyo kibazo kibaje noneho ntawe ari ko forum yabujije abantu kuvuga ahubwo nuko bari abantu bavuga rumwe uri kunyumva nyiramo kicibati huza se ngo babe bamwe nubundi bari muri coalition ndavuga ku bitwishya karimwe ibyo zari babaze noneho ngena urumva kubera ko bavuga rumwe ntago hakanya ariko twe ko tutavuga rumwe tutari muri uhurira ryabo turabahakanya kandi nta kibazo tuba wari wabona ari umuntu udukubita se utataza ibitekerezo bindi ntabo biba rwose turanasuhuzanya no gusuhuzanya tukanasanya n'icyayi kubera ko nibitekerezo nta mutima mubi burimo nibitekerezo twa tutumvikanyeho ariko tutashikuma kugwaniramo kandi ari n'igihe tushobora nacyo kwibesha tukavuga ibitekerezo byacu ntawe bivuze ko turi bakamara ko ibyacu ari byo bizima gusa nanti tushobora gutanga ibitekerezo bitari byo bakadukosora nabo bashobora gutanga ibitari byo tukabakosora niyo politiki ya consensus y'ubwumvikane bworoherane Rwanda rwiyemeje dusubiye ku ngingo nyirango wenda nyamukuru y'amatora cyane cyane gushize ubwo mwiyamamazaga muri 2017 hari ingingo mwatanze nayo ntiyavugwaho rumwe nkuko yigeze kuba ko ari byo watanze ntibyavugwaho rumwe icyo gihe wagarutse ku bijyanye nuko ushaka kubaka urukuta uramusutowe rugabanya u Rwanda na Kongo ndetse n'u Burundi kugira ngo wirinde ko hari ibitero cyangwa ibikorwa by'umutekano mu cyo ushobora gusagarira u Rwanda icyo gihe ntabwo ibintu byari bikaze nkuko bikaze uyu munsi rero tugiye kujya mu matora ubuno niho bya bihugu byo byavuze ko bishaka gukuraho ubutegetsi birashaka gutera u Rwanda biri gukorana n'umutwa wa FDL ibitero bimwe byagiye binaza hari n'indege zaje zisubirayo rwa rukuta uracyabikomeje kurwubaka nuramukutowe iyo bintu birukuta byari biri muri draft ntabwo byagiye muri manifesto yacu finale niba mushaka kubona irahari kuri website yacu iriho yari ya 2017 n'iya 2018 biriho ntabwo icyo kitekerezo kirimo byari byaje mu bya draft kwa kuna abantu bazana ibitekerezo tukitegura manifesto umuntu arakizana kandi urumva manifesto uva ibitekerezo by'abarwanda shaka kiraza tukivugaho sinzi ukuntu cyagiye mu itangazamakuru ariko ntabwo cyari cyemezo cy'ishaka ntabwo cyagiye mu byemezo by'ishaka cyangwa mu bintu by'ishaka gusa cyo navuga ku kibazo cy'u Rwanda na Kongo n'ibyo bibazo by'umutekano bihari cyo cyo dushyigikiye n'ubundi niko ibibazo bigomba gukemuka mu nzira y'amahoro tuvuga yuko inzira y'imirwano ntabwo ariyo nzira ikemura ibibazo abantu bagomba kwicara ari inzira zihari zo kuganira n'uba ngo za Rwanda za Nairobi za ejo zose bakabyubahiriza ibyo baganiye bikashyirwa mu bikorwa n'iyo byakemura so gusa ikibazo bari banyapolitiki bafite ni uko bagenda bakaganira bakanasinya ariko ntibabishyire mu bikorwa aho nduva abaturage bagomba kubafatamo accountable kuvuga ngo kubabaza inshingano zabo kuki musinya ibintu ntimubishyire mu bikorwa nicyo kibazo kihari naho iyo baganiye bashoboye kubishyira mu bikorwa nka kibazo cyose cya Juventus ntabwo cyagombye kuba gihari kuko hari ibyo bumvikanyeho barasinya bagira ibyo babemerera ntibyashyirwa mu bikorwa nkaho watanga ihe nama se ku n'icyo kuko iki kibazo basubira inyuma gusa iki kibazo njye ndagikemura njye ndi president wa Kongo cyangwa u Rwanda kavuga wa Kongo kuko ngira ngo niwe oyo u Rwanda kuko niwe ushobora kuba wa Kongo we ntiwaba ndamusinagira inama wa Kongo namubwiye ati fata ibyo papuro mwasinye cyangwa mugenzi wawe Kabila yasinye ubishyire mu bikorwa ariko ntabwo ubishyire mu bikorwa none bamugira bate uwe u Rwanda kuri parti y'u Rwanda niki ubona akora kugira ngo ikibazo giye kwashikariza abashire bira bintu u Rwanda twazabiganiraho cyane mu buryo burambuye ko nabo naje niteguye kuganira ku bya Kongo kuko nabo yabiri kuri gahunda ariko nubwo zabibazwa cyane mu bijyanye n'ujya ku icyo navuga ni kimwe gusa nk'ishaka twa dushije yuko ibibazo bikemuka mu nzira y'amahoro twebwe twemera ko u Rwanda rwajya kurwana ariko rwatewe turamutse dutewe cyangwa tubona ko turi icyo bita imminent threat bigaragara yuko turi ku nkeke bagiye kudutera icyo gihe twirwanaho twemera ko ishaka ryemera ko tugomba kwirwanaho ariko ntabwo tumira ko twatera ubwo icyo ni kimwe ariko tukemera yuko niba ari ibibazo bihari bireba u Rwanda tugomba kubikemura mu nzira y'ibiganiro peaceful means niko tubyita mu cyongereza of conflict resolution burahari buremewe kandi
ukibazo bukoreshwe ariko bushiwe no mu bikorwa so Congo iyo nayo n'interview izahore duteza ibibazo n'ikibazo gikomeye cyane umaze imyaka 6 mu nteko ishinga amategeko utarajyamo haruko ari wayumvaga na nyuma yo kuyijyamo haruko wayibonye itandukaniro niri navuga ko inteko ishinga amategeko ishinzwe ifite inshingano nk'ebyiri cyangwa eshatu ifite inshingano yo gukora amategeko ifite n'inshingano yo gukurikirana imikorere ya guverinoma cyangwa kugenzura imikorere ya guverinoma ndetse no guhagararira abaturage so navuga ko muri izo nshingano zayo zose eshatu ari inshingano yo gukora amategeko twarayakoze ari inshingano yo gukurikirana imikorere ya guverinoma irakorwa noneho niyo guhagararira abaturage turabikora so navuga yuko mabyo numvaga nzakora ndi mu nteko bimwe twarabikoze ariko twakumye mu nkora na covid kuko twa dutangiye gukora cyane urabizi ko natwaraga ibibazo by'abaturage mu nteko nkajya njya mwarabikurikiranaga ariko covid ijemo y'imyaka ibiri twamaze dukorera mu rugo yaje kudusubiza inyuma ariko nyuma aho tugarutse igihe kiba kirimo kwiruka nka kigenda so nkavuga ko mu by'ukuri iyo tarikwamo covid twari kuba twarakoze neza cyane kurusha ariko mu gihe tumazemo inshingano twarazikoze kandi turacyazikora ariko hari ibikeneye guhinduka nk'ari ibintu batubwiraga bizahinduka bitahindutse byo kuvamo bidahindutse ko nk'ubu mu nteko njyewe ndi mu bantu kugira ngo bibanze batanze ibibazo by'abaturage mu nteko direkitariya mu nteko ariko bisaba yuko umuturage agomba kukwandikira leta agashyiraho na fotokopi y'indangamuntu iwe kandi usanga abanyarwanda bamwe baba bitinya kuba bakwandika avuga ati izina ryanjye ntirigaragare ibihindukeho n'iki byose ugasanga benshi bafite ibibazo ariko batinya kwandika kuba bakwandikira umudepite si urumva icyo kintu ni ikibazo noneho hari ubwo twari twavuze yuko hazabaho uburyo ko umudepite ashobora kuzana ikibazo cy'umuturage atiriwe amwandikira ku buryo wakumva bituta kese d'actualité wakumva abaturage cyangwa nk'ibibazo wumva ngo transport zazamuse ukaba wabifata gutyo ukabitwara mu nteko direct kuba wabyumvise so tujye kuva mu nteko bitabaye kandi itegeko twari twarivuguye twarabishizemo so icyo nicyo kintu nsa nkaho kimbabaje kuko maybe rizazana kiriyo ariko byari kuba byiza cyane icyo gihe kuko abaturage benshi bajya avuga ati nta mwadepite mwatuvuganiye ku bibazo runaka ariko ntibamenye yuko iryo tegeko ritatwemerera ariko njyewe nkanjye naragerageza nabona minisitiri aje gutya bitamo nkavuga ati ikibazo cya transport kimeze gutya nubwo narizi ko nyine inzira zagombye kuba zindi ariko bikagenda bikemuka twabi cyangwa se byakwanta twakoresha itangazamakuru bimwe bigakemuka murabizi twavugaga bya rura kiyo byari byazamutse bya transport tukajya ku maradiyo n'iki bikaza gukemuka bikasubira hasi murabyibukanira ngo nyuma ya covid ariko urumva ntabwo twakemuza zine ko twakemuza zitangazamakuru kandi nzajya inteko yari ihari ariko tudashobora kuyikoresha kubera ko mbese hari abantu bakwandikira so icyo kintu icyo navuga ko nifuza ko kizakemuka kugira ngo turagire kubahagararira kwabo kukagaragara neza cyane muri make ubwo nanjye guhita ngikurikizaho ikibazo cy'abaturage bavuga ko inteko itabavuganira abadepite batora batabavuganira hari ngira ngo hari n'inkuru twigeze kubyandikaho icyo gihe umwe mu bayamaganye uvuga ati ariko nge ndavuga ariko twe twagaragazaga ibyo abaturage benshi bavuga wavuga ko iryo tegeko riri mu bibakumira impamvu mutavuga cyane nuko ntabwo navuga iryo tegeko riri mu seriso hose urumva riba rihaye umudepite wese ufite ikibazo yabonye atirirwa ajya gusaba uruhushya gusaba umuturage cyangwa se umuturage kumwandikira wabona wajyanye bwo ugasanga abantu habaye ikibazo gikomeye cyane waza ukakivuga mu nteko bakahita bahamagaza minisitiri ubishinzwe kuza kusobanura urumva ikibazo kikemuka vuba cyane nawe iyo utegereje ziriya za procedure kuko muri iyo tegeko twavuguruye rya kontorori ya guverinoma ririmo n'iminsi minisitiri bagomba kuza no mu nteko bakaba bati niba tufite ikibazo runaka tuzi ko minisitiri agomba kuza muri uyu munsi n'uyu mu nteko cyangwa premier minisitiri akazikiye n'iki urumva ko rizasohoka n'irisohoka rizaba ari byiza cyane kuko twari twarayivuguruye kuko iyo twari dufite ntibyo nakubwiraga ni ugutegereza umuturage azakwandikire cyangwa niba atakwandikira umudepite yandikira inteko ishinga amategeko n'ibintu za procedure ubona zigoye cyane abaturage bamwe bitinya ariko bizakemuka kuko itegeko twarivuguruye nuko ritarasohoka kuko sintekereza uwo ubifitiye inyungu ku nde byaba bifitiye inyungu ku muturage ndavuga kuba nyine waritinza sintekereza ko kuritinza hari uwo bifitiye inyungu oya ni procedure z'amategeko kuko zitinda gusa ariko ntabwo nduva ko abantu bose barabyumva ko bikenewe kuvugururwa dusoza njya nsozeze ku kibazo muri 2017 njya ngo 18 hane batanu 17 ujya kwiyamamaza habaye ikibazo cy'amikoro mubanza gushyira ngira ngo
guwatiriza inzu yanyu kugira ngo mubone amafaranga mugiye gusubira mu matora no habiri y'ubwoko bubiri nkeka ko ingengo y'imari no igomba kuba ari nyinshi kurusha uko byari biri kiragiye ubu noneho uburyo bwo bwa mikoro bumeze bute ntabwo muzongera kugwatiriza inzu navuga yuko turimo gukora mobilisation y'amafaranga cyangwa se y'ibikenerwa kugira ngo tuzagire muri kampanye ariko ntabwo byoroshye Nsenze nakubwira no kuvuga ngo ni mobilisation tuyirimo turashakisha kandi nk'uko bivuze amatora akomeye kandi nibiciro byariyongeye ku isoko byarazamutse cyane kuko uko ibintu byagwaga muri 2017 cyangwa 2018 nabo ariko bigurwa ubu so nibiribwa byarazamutse niba mashaka kubona isahani y'ibyo ku gihumbi icyo gihe ubu ntabwo wayibona kuko ibintu bikiri byazamutse ku isoko so nuvuga ngo ibintu biragoye ariko tugomba kuyajya mu byanze bikunze tuziyamamaza kandi tuzashaka ubushobozi byanze bikunze tuzabona bwo kwiyamamaza reka tugushimire ku kiganiro uduhaye nizeye ko rubutahuza duha umwanya ngira ngo ntabwo urumwe mu bagore itangazamakuru rwose murakoze cyane kandi ni umuntu umira nzaboneka rwose yego dushimire n'abadukurikiranaga ibiganiro bya igihe ni akagaruka mugira ibihe byiza.